Aha ikaze na none kuri Banse de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Uri kumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kuduha comments, abakora like, abakora share, abakora subscribe nukuri ni inkunga ikomeye mama duhaye kandi nkomeza no kubasaba ngo mukomeze mudushyigikire rwose aho muri hose mu bice byose by'isi abari mu Rwanda abari mu Burundi muri Australia muri Amerika mu Burayi rwose turanyuzwe ko kumubana natwe turabasaba kugira ngo mukomeze mudufashe musangize ibyigisho aho mubona byafasha abo byagirira umumaro mukore subscribe niba ari ubwa mbere mugeze hano kuri iyi channel kandi mubasha gukora like mukore na comments muduye ibitekerezo rwose reka twirebere iki kintu umugabo ashaka iki kumugore umugabo cyangwa umusore iyaje kukureba abagushaka wiki tugiye kurena none ubwoko bw'umugabo umunani nuba n'uyu mugabo ameze gutya uzamenye ngo cyagukeneyeho ni iki ngiki kurenza ibindi byose hari gyubana n'umugabo kwera ko utamuzi mukabana nabi kuva ku munsi wa mbere ukinjira mu rugo rwe ariko ibi bintu umuntu abizi ndakurahiye ntabwo ibi bintu by'amadivorce akenshi muzabona n'ukubera yuko umuntu aba yananiwe kumenya uwo muntu bari kumwe ameze gute ese afite izihe mbaraga afite izihe intege nkeya ukamenya uko utwara uwo mugabo umugabo wa mbere nubwoko bw'abagabo bakomeretse mu maranga mutima abagabo bakomerekejwe bamwe bafite ibikomere bivirirana iyo agushatse mu buzima bwe abagira ngo umubere infirmiere umubere umuganga umubere umuntu ushobora kumwomora ese urabishobora cyangwa se mo kimwe uzabona komeretse ahubwo muhuhure ubona ko ari byarimo kwigira umugabo ukomeretse aho ava akagira abadamu mushakana n'abagabo bakomeretse bakobwa mushaka abasore bakomeretse cyangwa abagabo bakomeretse me ikintu agukeneyeho nuko uzamubera umwe infirmiere ariko ni ibintu bigoye nago wapfa kubishobora uretse kuba uri umunyembaraga ari umudamu umukobwa w'umunyembaraga w'intwari iyo utari umunyembaraga utari intwari ngo ufite izi mbaraga ubu ufite ubu bushobozi n'ubushake bwo kugira ngo umufashe abashe kumubashe kumwomora umwibagize ibyahise n'ubundi murarangizanya ntabwo murambana kabiri ubwoko bw'abagabo noneho badakuze mu mutwe abagabo badakuze mu mutwe igihe cyose bashaka abamama ni ukuvuga ngo n'umushaka adakuze mu mutwe ntabwo uzamubera umugore ahubwo uzamubera mama ni ukuvuga ngo azakenera ko buri kimwe cyose ukimukorera ni wowe uzamenya kuko yaryamye ko abyuka ko arya ko yambara ko akora ibi n'ibi umushyire mu imbaraga umwigisha gukora umwigisha buri kimwe cyose mbese umuyobore nk'umubyeyi nyine nabo ni ibintu bigoye abagabo abahungu ba mama baravuna cyane badamu mujya mushakana n'abahungu ba mama mukaherwa icyo gukora mbikarangiza murangizanyije umuhungu wa mama bakeneye yuko akantu kose ari wowe mushyira ku murongo ntabwo akeneye kuba umugabo mu rugo uyu nguyu ntabwo azi kuyobora urugo ahubwo n'uwa mwana mu rugo nyine akeneye ngo ujye umushongeza mama mama nyine bya bindi umuteteshe nk'umwana wawe rero nushakara n'uyu mugabo w'umuhungu wa mama azakuvuna abahungu ba mama nabo ntabwo bajya barambya ingo kubera yuko abadamu n'abakobwa bagiye mu buzima bwabo barananirwa bakigendera gatatu iyo ugize ingorane ugahura n'umugabo w'umunebwe abashaka ngo ukore buri kimwe cyose ube umukozi nyine nta kintu ugomba kumubaza nugira ibyo umubaza muzabyenga iminyagara rero badamu nubibona ukabona wahuye n'umugabo umwe muri aba ngaba icara hasi umenye icyo gukora abagabo b'abanebwe ni babandi boza akarenge ashaka ngo umumesere umusigire inkweto umuterere ipasi umutekere ujye gushaka n'amafaranga we agomba kwicara aho ngaho rwose ari umwami mu rugo kandi yicare kuri televiziyo ajye mu mipira ajye gusura abajama mbese ibintu nk'ibyo nk'urwa rurimi rw'abasore
abari kumwe abayirwa yigendera gusa ahubwo wowe ibintu byose ubikore rero nawe uyu mugabo aragura ariko si uko bidashoboka kubana nawe ubwo nyina wamushatse ubibona ko ari uyu nguyu icara hasi ukore ntuzarire rero kwinda biruta kwivuza ubonye uyu mugabo ameze gutya ugomba kumwihorera hakiri kare aba bagabo bose hafi ya bose harimo umugabo umwe no abagabo batatu banyuma bahera niwe bagabo rwose ujya mu rugo rwabo rwose ukaryoherwa naha abandi bose muri zamvugo zabubu ngo nakasa mutwe umva umutwe uzameneka wumve kane nuhura n'umugabo udafite sécurité mu mutima we ni wa mugabo ufuha ni wa mugabo rwose ibintu bye byose nabwo yizera ko wamukunda nabwo yizera yuko hari ikintu kiza wamukorera kuko nabwo yiyizeye akeneye rero umugore uzamubera nk'igipupaho ngaho udasohoka utanyeganyega ni wa mundi agomba kuba araho ngaho gatanu kuri gatanu wa mugore ugomba kuza aho muri urwo rugo niba uvuze ati ngiye ahangaha mutware mwiza ngiye ahangaha no tugende niba uvuze ngo ugiye gusura umuntu uramubwira uti mutware ngo ino tugende niba ugiye gusura iwanyu mutware ngo ino tugende niba ugiye gusura inshuti ze ushaka ko musura inshuti ze mujyane akwizirikaho gatanu kuri gatanu nujya mu isoko mujyane uyu nta nubwo yemera yuko ujya no mu kazi ashaka ngo ugume mu rugo nkitondere rero ibi bintu uyu mugabo nawe arabiha kobera yuko ntabwo guha amahoro wumva uri muri gereza noneho rero gatandatu umugabo mwiza wa mugabo ufite umutima mwiza wa mugabo uzi icyo ashaka mu rukundo uzi icyo ashaka mu rugo ashaka iki life partner nukuvuga ngo akeneye umugore w'ubuzima bwe bwose uyu ntizakuriza uyu nguyu ntazica amaranga mutima yawe igihe cyose azabungabunga umutekano wawe kugira ngo wumve uryohe no kuba muri kumwe uyu rero niwe mugabo abagore bose baba bifuza ariko kugira ngo umenye ngo uyu muntu ni life partner biragoye ngo ni umugabo muzabana ubuzima bwose biragoye abantu benshi bahubira kuri bariya batanu navuze rero mwitondere badamu itondusha ishoze hakiri kare kubera yuko kwinjira mu rugo ni kimwe kururambamo ni ikindi wahuye n'umugabo ukomeretse amaranga mutima urebye nabi muratandukana hakiri kare uhuye n'umugabo udakuze mu mutwe ashaka ngo umubere mama wiwe nago mushobokana ushatse umugabo w'umunebwe ntimushobokana ushatse umugabo ufite amaranga mutima wa wundi rwose utizera yuko wamukunda hari ikintu kiza wamukorera ahora kwiziritseho ntago agumubumekero ari ku mugabo umugabo w'umunyamahane nawe abashaka gatanu umugabo w'umunyamahane abashaka ibyo amenagura ibyo akubita niba uri umugore ukabona ko uyu mugabo afite amahane mutarabana nakugira inama ngo usubire inyuma kubera yuko ni wowe azajya ahora ahondagura buri munsi ntabwo atinya abana ntatinya umugore ntatinya abakozi bose arakupitagura abavandimwe ababyeyi bose arahondagura inshuti bose arahondagura uyu mugabo se nawe ntiwamushobora ariko gatandatu n'umugabo mwiza n'umugabo uzi icyo ashaka mu rukundo n'umugabo uzi icyo ashaka mu rugo azi ikintu cyo gukorera urugo arashaka ngo abana be n'umugore baryoherwe rero uyu bamwita umugabo ushaka life partner n'umugabo muzasazana muzabana ubuzima bwose mutandukanywe n'urupfu ureka biriya bintu abantu bajya gusezerana mu rusengero bimbeshya ngo murasezeranye ngo muzatandukanywa n'urupfu nago bikunda utabonye life partner nago bikunda umu life partner ni umugabo w'ubuzima bwose ni umugore w'ubuzima bwose aragushyigikira nabwo akeneye yuko ujya ahantu ngo umubwire mujyane yafite akazi aragakora akubwira ati genda waba unari akaguhamaga akakubaza niba wageze amahoro waba urimo kuza akashaka uburyo ki aza kugufata kugira ngo agucungire umutekano uyu ni umugabo mwiza rwose badamu uyu ni umugabo ngushimiye wa mugabo kandi uyu mugabo ntushaka kumuyoberwa mukiri kumwe ahubwo ikibazo nka masa akunda nareba abadamu n'abakobwa bakunda gushaka n'abagabo bakunze ntabwo bakunda gushakana n'abagabo babakunda mwitonde karindwi rero abagabo b'abakozi bashaka babatera imbaraga
umugabo w'umukozi uzi gushaka amafaranga akenera na wundi mugore uzi kuba yashaka amafaranga umugabo ashaka umugore uzamubwira ati mutware wanje kuhaje niba ari nibihombo yagize ati kuraje rwose ejo bizakunda kandi se akamubwira ati dukoye ibi nibi biraza kungura biraza kunguka mbese uyu mugabo w'umukozi akeneye umugore w'umukozi nabwo akeneye umugore w'umunebwe nabwo akeneye nyirandisize nabwo akeneye nyirabirori nabwo akeneye nyiramwiza mbese bwiza bwa mbasha budashira urarirongora uyu nguyu nawe ni umugabo mwiza ariko niba uzi kuri umunebwe ndakubwiye ngo hagarara usubire inyuma kuko uyu mugabo ntabwo muzarambana undi mugabo wa nyuma rero ni umukozi w'Imana ukunda Imana nyabyo apane ibindi bibyo mu madini umuntu ngo yabatijwe ngubwo ni umukirisitu oya ahubwo umugabo uzi Imana umugabo ukunda Imana uyisenga mu mwuka no mukuri iya gushatse naga kubona nk'umugore akubona nk'umurubavu rumuvuyemo bivuze ngo rero ni buru murubavu rumuvuyemo kandi rwavuye mu rubavu rwiwe ntabwo azigera yishyira hejuru yawe nanubwo uzajya munsi y'ibirenge bye azahita kubona nk'umuntu we muri wowe cyangwa we muri we uyu nawe rero azagukunda gukundwa akazi rero nshuti mukundwa wo nkurikiye uramenye mube maso bakobwa badamu abagabo rwose niba muzihurira nabo mu buzima uramenye ntuzigera ukangwa n'umugabo wari we wese kuko umugabo wari we wese abafite defo ariko akagira na karite banzurebe karite nyinshi ko ziri hejuru y'amadefo abangaba ndi kuvuga nabo beza burya bagira n'amadefo ariko iyo ubizi neza ubyitegura hakiri kare ukamenya icyo umugabo ashaka ukakimuha icyo adashaka ukakimwima rero nimujya mubona abantu bashwana mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane bagatandukana umwaka wa mbere bagatandukana bamara imyaka 30 umugore wahenyanyaje amara imyaka 10, 15, 20 ariko nubundi bikarangira byanze akigendera nukubera ko ibi bintu byose umuntu abatabizi nababwiye yuko n'umugabo w'umunyantege nke yabaga narya ba pervere narcissique uzi intege nke zaho ziri umufata mu biganza ntanyeganyege ariko kubera yuko abagore benshi bahura n'aba pervere narcissique n'abagore b'abanyamahoro n'abagore bafite amarangamutima ari hejuru noneho bahura n'uyu muntu kubera ko abari zo ntege nke uyu pervere narcissique akunda aba bagore bameze gutya babana beza umugore uri strong ntabwo mu pervere ashobora kumwiteza kubera yuko bahangana niyo mpamvu rero nshuti zanjye mwitondere ibi bintu aba bagabo 8 uhitemo neza kandi uhitemo gahoro gahoro umugabo mumaranye ukwezi kumwe 2-3 muvugana imbona nkubone kuri telefone wumva ibyo akubwira umenya ko ari umugabo muzima cyangwa se ari umunyamitwe rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza hari n'abagenda akavuga ati umugabo nubwo ari mubi nzamuhindura nongeye mbigusubiramo mpora mbibabwira na mugabo uzahindura ahubwo uzashiduka guhinduye mubi kurenza uko ubitekereza azica amarangamutima yawe ube mubi kumurenza rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yakiye muri comments niba umushya kwica no kura like kura subscribe cyangwa abone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe yabyiciro kubana namwe no kumwe na Edo Hotel w'impuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye bye.